tamayeri tabuchakura taburyarya bwo guhesha kuzura umuka wera kibishoboka Timuze ngira abakobwa n'abahungu bazaririmba ngo I love you ngo no one like you ngo byarenze igipimo ngo ndagukunda kuriya sura ukundo kuriya n'abadayimoni baba bigaraganje no kumanywa kuko urukundo sura barevera badukunda sura abakristo bakunda barevera urukundo sura umugabo akunda umugore sura dukunda abana bacu hoyaye Dawudi sadapfa kuvugwa timuza mumva Dawudi mwebwe muza muvuga Dawudi mukageraho none kuko muza muvuga makuru za WhatsApp za kera mudamu yagaza adodesha iribaya muraryumva akasagutse kuri iryo ribaya akadoderesherezamo umwana we ishati mwarabibonye namwe ni ukuvuga ngo Imana n'iryo ribaya rinini Dawudi nagashati kasagutse ku iribaya ry'Imana Dawudi nagapepe k'Imana Dawudi nagapepe k'Imana Dushimye Imana kuri umwanya mwiza umwanya w'imboneka rimwe umwanya w'agaciro umwanya uhenze umwanya wo guhabwa umubonano n'Imana umwanya wo kuba muri audience y'Imana Imana ihabwa icyubahiro turashimira Imana ku bwa mwese abangana gutya umuntu wese ni mugari kandi agaciro akwiriye turakamuha tutamurwanije Imana ibahereze umugisha dushimiye kudutumira barabitubwiye mbere barongera baratwibutsa uyu munsi kuba tukabibona n'amaso twabura kuvuga ko Imana ari nziza kandi igizigama icyo yagambiriye ngo izagishitse mu mwanya wayo Imana ihabwa icyubahiro turashimira abungeri baraha bakoze b'Imana Imana ibahereze umugisha turaha agaciro umuhamagaro Imana yabahamagaye Yesu abagirira neza abasore mwe hari ikintu Imana yavuze sinje wakibwiwe kuko sinjanerekwa habanamba kandi mu mitwaro mfite ntikirimo bije noshimira bitaje ntacyo nishinja yararangije byose ubwo yatangaga Yesu Imana yaravuze ngwizimuka mu bakuze ngwize mu batoya yahanuwe n'abantu nk'abangahe akabivuga kubera impamvu iyi n'iyi imana izimukira mu batoya. Sinzi nimba icyo gihe kitaraba, sinzi nimba cyarabaye, sinzi nimba abatoya bavugwa ari mwe, ariko icyampa ukaba muri abo batoya wo gusohorerwamo no gushaka kw'Imana. Mugabo umwe musaza baramubaje ngo niki yicuza mu buzima. Umupasiteri wa muri aba bakukuruke bicaye babadoye yaravuze ngo icyo yicuza, ngo ikintu kimutera agahinda muri isi, ngo nuko yabonye aho Imana iza mu bantu, ngo igasubira ikabavamo agihara atarapfa, ngo icyo kiza kimutera agahinda, ngo karenze kumva kubona Imana iza mu bantu agihari, ngo ikabavamo agihari. Icyo ngo ni kimwe ngo mu bimutera agahinda muri isa gihari. Cyampa twese n'abakuze n'abatoya tugakomereza mu Mana, tukazarangiriza mu Mana, kuko niho twahereye. Cyamba gusoza kukaba kwiza cyane kuri buri wese. Buriya twarabivuze ubushize, agaciro k'ikintu sitangiriro kandi sino hagati, agaciro k'ikintu ni iherezo ryacu. Agaciro k'ubukristo ni iherezo ryako. Agaciro k'indirimbo ni iya nyuma, ntabwo ari izinjije amafaranga menshi, ntabwo ari nizagize abakurikira benshi cyane. Agaciro ni iya nyuma yaririmbiwe muri Kristo Yesu. Ari ndirimbo y'Igiswahili bajye baririmba ngo hadi mpaka mpaka ule wa mwisho uwe mwaminifu hata kufa, kugeza ku mwanya wa nyuma ngo uzabe umwizigirwa, umukiranutsi. Imana ibahereza umugisha. Bwana sifiwe. Karero dusome ijambo maze tuganire namwe akanya katari karekare tubikuye ku Mana. Turasoma ijambo riri mu bakolosayi, abakolosayi 3:23 niho tuganira umwanya Imana iduha. Ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu, muzi yuko muzagororerwa nawe wamurage, kuko mukorera shobuja mukuru Kristo. Ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shobuja mukuru badakorera abantu, muzi yuko muzagororerwa nawe wamurage, kuko mukorera shobuja mukuru. Amena. Mwami, mpamvu yose yakwitambika ijambo ryawe uyihindura ubusa mu izina rya Yesu. Izuba ryo gukiranuka rirasira amateraniro, ijwi ry'intungura ryumvikane mu bugingo bwose bumaze igihe mu gicuku no mu mwijima burindagira, kugira ngo bugabane uyu muco wavuye ku Mana. Ganza Mwami Imana utwujuje umwuka wera, kandi siyo tubanzirizaho, turabanziriza kukubwira intege nkeya, guhindana kudasiba kubi kugaragara mu mibereho y'ubuzima bwacu. Umaze kutubabarira, ureke umwuka asabe, ureke umwuka sendere, ureke umwuka wera aganza ubugingo. Byose bikorwe nawe, ndagushimiye ko amahoro y'Imana ganza cyavuye ku mwanzi cyose gikorwa n'isoni kimwa iteka kigahambirirwamo ukimugongo mu kitagira cyo gikoze muri iki giterane mu izina rya Yesu amen. Bwana sifiwe. Zambura kondo na bwira abantu kubera ko simwewe ngiye kubwira ndabwira abandi batarahangaha iyo bavuga ngo ako nimuvye ko ari mwebwe ngo Bishop Ngonde akini kiza kimfashariye niyo baba protocol cyane kera mbanagize umutekano muke zankunda ngo nitwa sunzu ruganirwa utaniyegereje ntakibazo kibazo ni cyaha naho kutiyegerezwa ntakosa ririmo nico kabisa kuvuga twabonye na ruganirwa kuvigo masunzu nibisa nayo ibindi birebire nibyo kunshongeraho ntabwo njya bikunda ntakiza kimfashamo zanova Yesu ahagije mu mutima ntakasigaye Yesu arahagije nyuma y'icyo ntakindi kirekire ngo rero ntimwumve ko hari umuntu mbangamiye kuko ntawe navuze sinivuze wa hari uwo mbujije ngo ntibamwakire cyane sijenje nyine wihereho mubyumve neza mu byakire neza kimwe gusa Yesu n'umwami iteka ryose nyuma y'ubwo Yesu arahagije Yesu araganje Yesu ni Yesu ntakindi Bwana sifiwe. Iri jambo dusomye niryo turi buganireho nandi mana iri buduhereze. Bibiliya yavuze ngo ibyo mukora byose ngo mubikore mubikuye ku mutima kabakorera shobuja mukuru. Kandi ngo muzi neza ko ibyo mukora muzabiherwa ingororano na shobuja mukuru ariwe Yesu Kristo. Kondagira ngo iyo menya kubivuga gutya nama nicara. Bwana sifiwe. Ibyo mukora byose byose ngo bibe bivuye ku mutima byose bibe bivuye ku mutima. Hari umugabo muri aba bahanga bano ba Isaac Newton bande nabande nabandi benabo umwe baramubajije batese ni kutekereza woba warakoze kiruta ibindi byose mu minsi yo kubaho kwawe. Abantu bari bazi wenda ko avuga bimwe yavumbuye n'ibindi yarababwiye ngo icyo yirata yagezeho mu buzima ngo n'umunsi akura iby'Imana mu mutwe ngo akabigeza mu mutima ngo nubwo umutwe n'umutima byegeranye ariko ngo nirwo rugendo rurerure muri isi rubaho ngo abantu benshi ngo bazabarinda bapfa ngo batarakura iby'Imana mu mutwe ngo babigeze mu mutima. Urugendo ruza mu ijuru rugufi cyane rugufi cyane intambwe y'ikirengera rusumba ruraresha no kuva aha naha ni intambwe gukimwe ukunuko ukunuko kuva byagera ukabugeze mu ijuru nakagendo kagufi cyane kagufi cyane nukuva hanaha bikaba birarangiye nugukura indirimba aha zikaza nugukura igipasteri aha ku musaraba n'impeta aha n'amazi nakoroka kandi kera gasana kiciyona aha nukubikuraho bikaza nuko bikaba birakunze nugukura igisirimba mu migeri no mu mavi tukagikuraha tukakibunga tukagihenda tukagiseseka tukagisiga kikoroha kikanyerera kikaroha kikabundaha ku mutima data gahabwa icyubahiro. Bwana sifiwe. Ntabwo ibivuye byose ku mutima ari by'Imana ishaka. Hari imitima ibiri. Bwana sifiwe. Nta mujinya uzuva mu ntege. Nta mujinya uzuva mu bitugu. Umujinya wose uva mu mutima. Nta no kwangana kose kuba mu gahanga. Kwangana kose kuba mu mutima. Yesu yaravuze muri Matayo 9:15. Bwana sifiwe. Aravuga ngo kuko mu mutima w'umuntu ngo ari uhava ibintu bibi byose uko byakabaye byose atangira avuga Bwana sifiwe ngo guheheta gusambana urugomo amacakubiri umunjyane ishari isatumba nta kimwe kiza kiva mu nkokora nta kiza kiva mu biganza byose uko byakabaye na habiza biva muri mutima. Haleluya. Biblia rero inavuga ngo Bwana sifiwe. Ngo rinda umutima wawe kuruta ibintu byose birindwa. Linda moyo kuliko yote uyalinda. Takidi n'ubwo buzima. Pawulo yaravuze ngo narwanye intambara nziza. Nihepaho pereye pereye intambara ya mbere pereye Damasiko hagataho kugeza i Roma. Haleluya. Uhereye Damasiko hagataho harimo za Furugiya za Butuniya za Ponto Igaratiya Kapadokiya harimo Korinto harimo za Efeso aha hanyuza agasenyagura ngo aje kurangiza rero bwanyuma ari Roma inkotira aha bagiye kumucigihanga aravuga ngo narwanye intambara nziza ngo narinze kwizera. Haleluya. Ni kuhurukanye paho ubusore bwashiriya amanyama yashiriya igitsure n'igititi byashiriya igifaransa n'icyongereza byose byashiriya ikintu ni kimwe mpurukanye narinze kwizera niko konyine mpurukanye niko konyine ngeranye ku mwanya wanyuma bagenzi wa Kristo. Bwana sifiwe. Sinzi Satani yatugize ba magambo turabahanga tuzi kuririmba tuzi kubwiriza nta kintu tutazi. Ijambo riza rivuga ngo uko umurenda wiga utaba mu buryohe ngo niko kubaha Imana kutaba mu mutima w'aba magambo. Ibyo bavuga n'ibyo bakora tibihura. Pawulo yabwiye Timoteyo ngo muri iyo minsi ya nyuma ikizoba kubwira ngo bazoba bavuga kwera ngo bahakane imbaraga zako ngo atarabera ari ibyigenge batumvira barananiranye bavuga amahoro batayagira bavuga kugwa neza ari abanyentambara ari abarwanyi bavuga kuja Siyoni bateye umugongo iyo bava. Haleluya. Haleluya. Ngo abasare b'Iburaya abasare ni Kinyarwanda abasare ni abandi basoza ubwato babandi bazagenda bagira bucya murababona ngo bazabasoza ubwato ngo berekeye iyo bavuye bagatera umugongo iyo bagana noneho bagasoza ikinyamugongo ngo bagere imbere bagahura na zoruba na mawimbi na upepo wavuma nuko bakabiranduka bagapfanga batarigeze kuba inyanja ikabamira bunguri n'ubwato n'imisumari n'amafi n'inshundura bararunziriye fo kundi bayinyanja ngo bisa n'abantu benshi bavuga ko bagisiyoni kumana ariko bakerekera mu isiyo bavuye ko murajahe bagenzi tugibwami kumana ariko maso yabo aracyari muri yaveni na carte baricya ko bareba ko abantu bakibemera muri isi baricya ko bashaka amanota mu baturage ko murajahe ko turashibwana Bibiri navuga bana sifiwe ngo ninde uzazamuka umusozi w'iteka ngo ninde uzahagarara hera hima ngo nutanduye umutima ngo akavugana na mugenzi we haleluya haleluya ngo kuri nguko kuri muri we Bibiri navuga ngo mushimira Imana ahera hayo saha mu makaro Imana ntizihimbarizwa hano makaro Haleluya Bibiri navuga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 17 byakozwe n'intumwa Bibiri navuga ngo Imana ntiba mu nzu zubatswe n'abantu ngo nkigira ikikenye ntibiba haba nubwo mwokubaka inzu y'izahabu mukubaka isi gahumirwa bakinira n'aba Obama bakipfunda mu n'aba Biden ba Putin bakareka intambara bakaza tibirakunda Imana ngo tiba mu nzu zubatswe n'abantu nibiryo jambo atarukuri Bibiliya bazoyizinga tuyumutabe muri aya matofaro kw'Imana ntiba ubaye wamana we bwana sefiwe none ubaye wamana we turabaza ifu n'abapagani hanze ntituraba Kristo ariko twagera hano ngo tugeze mu nzu y'Imana tugama twiyorobeka nuzu tongana kamareka nuzu kanyaraza kamacha hano ngo turi imbere y'Imana ngo ntasakuza muze muvuga nk'abari ku isoko kuko imbere y'Imana sa kuko hasi mu nzu y'Imana inzu y'Imana ni yihe wamana Bibiri iravuga bana sifiwe Wesenti muziko muri urusengero rw'Imana umwuka w'Imana akaba muri Paulo yaravuze haleluya haleluya ngo icyakora dufite ubwo butunzi bukomeye muri housing iyi ni housing ngo icyubahiro ngo kibikimana ngo bitavuye kuri twe haleluya haleluya dufite ubutunzi bukomeye kandi ubwo butunzi si amafaranga si zahabu ni Yesu mu bugingo bwacu ni Yesu ndani ya maisha ni Yesu ko cyumwera muvuga utumwa tubwiye ahantu aratubwira ngo afite ikindabitse kuri isi ngo kiruta ibindi ngo azakibika neza ngo ndabwa ari certificat ya mariage ngo ndabwa ari document z'ubutaka ntabwo ari autorisation de bâtir ngo kandi ntabwo ari passport irimo visa ngo nda si diplome yo muri kaminuza ngo abitse neza aravuga ngo hari ikindi abitse haleluya haleluya Bibiri avuga bana sifi ngo rinda umutima wawe ngo komeza icyo wahawe hatagira uzakagira ute niba hari ikintu tubitse muri isi nagakiza twahawe Yuda yaravuze ngo murwanire kwizera ngo abera bahawe apana kabiri ndagira ngo mbabwire bavandi abantu bazabihenda yasagana na umugore mu Samaria yaramubwira ati genda uhamagara umugabo ati ntawe mfite Yesu aramubwira ati uvuze ukuri niko kuri icoco ubundi wari usanzura umubandikazi naho ubuho urakiranutse wari ufite bangahe batanu n'ufite none nawe suwa haleluya haleluya wari ufite niki yo jambo rivuze yewe Samaria we wari ufite imana zitanu ni ya gatandatu wibiteho nayo sima iri jambo rasigura gute batugerekereje mu kinyarwanda muri Gralaki riravuga ngo abantu bakiriye imbaraga muri 90 muri 94 zirashira banebwa imyaka 2 barongera barabishuka baragwa barongera bananebwa baragwa barabishuka none ageze kuri kushe ibubjuke bwa gatandatu nayo sibwo biravuga bwana sifiwe ngo mwibuka babayoboraga kera ngo bakababwira ijambo ry'Imana ngo mwigane kwizera kwa ngo muzirikane reza ry'ingeso za ngo Yesu Kristo haleluya haleluya uko yarari kera Yesu niye yeyu Yesu niye yeyu hariyo tuturirimba abaporo kubera kunebwa Mungu ni yule yule kamati ngo Imana yaturinze malaria ngo izotubesha ngo Imana yadutunze ngo n'uyu mwaka ngo izotugaburira ngo Mungu ni yule yule tabandi bazabaroza Imana mwifu no muri restaurant ukuyama aba indyarya abarozi n'abapfumu nibo bazabaroza Imana honga Mungu ni yule niki bisobanura biravuga ngo imbaraga haleluya haleluya imbaraga natangiranye oh baba mana yanje we Mungu ni yule yule ha imbaraga nakiranye Imana bwambere rugikubita umuri byarafuze bwana se ngo sinzi bagirwa ihena kizwa ngo ubwo Yesu yinjiraga mu bugingo bwanjye abantu bibitseho ubushuke bwa karindwi habana bw'uyu mwaka buratakwa hano iremera naha butakarahanga buratakaraha muri ibi byayi muri za muri ututuzu twose tw'amakaho niwo butakarira iyi WhatsApp irabuhitana Kristo ibyo dukora tubikore tubikuye ku mutima Imana iratuzi kuruta uko tuziranye ntituziranye hano sizandirimba nkanje uzandirimba nkakanaka ese murumvishoba si sinzambwiriza nkanje nzambwiriza kabicaye kugira ngo banyurwe ibyo byose bizahinduka ibyatsi n'ibikenyeri wa Mose Yesu nagaruka takizibuka imbere y'amaso y'Imana haleluya haleluya Yakobo yaravuze ngo igituma Imana itabumva ngo muzamusenga nabi none ko twadusenga mu kinyarwanda baba yetureme inkuni data twose uri mu ijuru ubwami bwawe bubahwe twatanga amene kavuga ngo mwasenze nabi gusenga sijwe gusenga sumwana gusenga miri ya muri twe mu mpamvu zo mutima bana sifi ubundi sitwe tuzadusenga n'umwuka uzusenga igihe cyose umwuka atari muri twe nubwo twosarara tukamera imyingo umwingo murawuzi kwatre haba nubwo twovuga imvugagazi kaza sugusenga Bibiliya iravuga ngo kuko tutazi gusenga uko bikwiriye ngo umwuka wera azadufasha mu ntegengeza ariko yasowe haleluya haleluya ngo kuko umwuka ruzi gusenga uko Imana ishaka kandi ngo tubishoboka ko abisi bohabwa umwuka wera w'Imana tubishoboka ko abisi bohabwa umwuka wera w'Imana wo foroda ukaba president wa ministeri wo foroda famika kuzamura ugasengerwa ukaba pastor wo foroda ugasengerwa ku bishop amavuta akazatemba hanaha akagira zao ariko nti wo foroda ngo uzure umwuka wera ni mweze si cyubahiro wa Mayeri tabucakura taburyarya bwo guhesha kuzura umwuka wera kibishoboka kimuze ngika bakogwa naho ngo bazaririmba ngo I love you ngo no one like you ngo byarenze igipimo ngo ndagukunda kuri yasura ukundo hakuri n'abadayimoni baba bigaragambye no kumanywa kuko urukundo sura abarevera badukunda sura abakristo bakunda abarevera urukundo sura umugabo bakunda umugore sura dukunda abana bacu hoyaye tiyabanza urukundo harabanziki none umuntu utuzi umwuka wera yo kuzura urukundo gute tibibaho Bibi ziravuga ngo ari kwimbuto z'umwuka zigira gute ngo ziragaragara siko kuriba. Haleluya, haleluya. Nukuvuga ngo mbabwiza ukuri kw'Imana ntaye ndayerebamo. Harabanza umwuka wera ngo yamara kugwira akagaba amashami, kuri ayo mashami agatendera ngo agatangira kwera urukundo. None umwuka adahari wo kunda gute tibibaho, nta rukundo ruhari. Ni igicucu cya Satani, ni igicucu cy'ikuzimu. Abantu baririmba ngo ndagukunda ti urukundo timawe onda mazalari ya lobwaya ngitoroniriza mu kari gisione ngo bazarirangiza abamareka basigaye muri payote hamwe n'Imana ngo bazava ngo ese bariyani bande ngo bavuge ngo nabavuye mu isimi babara ngo bagejejwe hano niki ko bandi bagabo bananiwe ko bandi bagore bapfunamye ko bandi bapfuye rwikubita ngo bazavuga Bwana sifi ngo bagejejwe hano n'urukundo bakundaga Imana yabo ngo bagejejwe hano n'urukundo bakundaga Imana yabo. Niba urwo rukundo rurunguru turirimba hano mu muziki mu kabare no mu nganda basi bose ko barajisiyoni nga nibinyoma by'abana n'uduhenda abana. Haleluya, haleluya. Ibyo dukora Bakristo twige kwiyegeranya tugire ubwenge. Bibiliya iravuga muri Oseya 4 ngo umuntu nabura ubwenge ngo Imana izamureka ngo igerekeho no kureka urubyaro rwe. None ibyo dukora ko turi abastare abakomediye ko turaho ama views mu baturage twaramamaye ariko bagenzi bizabiva ku mutima. Ibi ni ibyo ku mutima. Umugabo umwe muri aba bapastori bakora bitangaza aba baza batsinda abantu amagaye akabwira abantu ngo Imana isizi, Imana isizi, Imana isizi, Imana isizi. Kucyumweru kumanywa saa sita ngo tru Imana ikamiza yerawe abantu bose bakamana bakwira bakunda amahasa. Hibi ndimishike abantu baraza ngo Imana isizi. Haza umupadiri umwe nabo baza bitwaza nk'agacupa yamagashira bati Imana irashe barunama bose baraboroga aravuga ati iyi ni Imana, iyi niyo yaremye isi n'ijuru, iyi niyo yashizeho ijuru nta nkingi, iyi niyo yagomeye Tanganika ngo itagera buvira, iyi n'isi ivuga bikaba yategeka bigakomera. Ngo aravuga ati reka nshuguteka no kantu kanje niba ari Imana ntacyo kayitwara, niba atari yo amakajegeza urya. Abandi bose basaze ko bararira uduhereza abantu, uduhereza ibyara, uduhe visa, umpereza umudamu mwiza, umpereza umugabo ugira ifaranga. Ho Yesu we umupadiri we karacuguta gacupa ngo agashaganye gutyo muka pasiteri yamayirunda hasi, muka pasiteri na wagisina jorona yamayirunda mu paruwasi. Igitangaza kirabo tumaze igihe bavandi Yesu Kristo, Yesu Kristo si chama sahaya bona. Ayi Imana yanje we. Ibitangaza by'Imana si ibingibi twumvise mu matwi. Nukuri kw'Imana nibiyabikoreka ha mu bugingo. Niyo Yesu ahaguma kwicingeso kuzindi. Yabwiye Nataniyeli ngo ngwino nkurikire ngo nzakwereka ibiruta ibi. Nikuzereka Nataniyeli Yesu nzomukura mu bufarisayo bw'iwabo. Nzomukura mu bayuda iki kiburi cyo kuvuga ngo warakebwe kizogushira nyuma yabwo zubahisha izina ryanje ngo buke batoromaye ngo abambwa abaswe Bwana sifi ngo baramubazura kandi umuntu ntagira uruhu ngo barabazura nkakurya ko babahata ibirayi barabazura harashira arayaga umubiri wose ahinduka inyama ngo bamusingirize imbeba z'ikizungu ziramugota ziramujagata ziramurya mirundi zirayimba. Yesu yari yamubwiye ngo nzakwereka ibiruta ibyo Nataniyeli. Bwana ngo aramubwiye Yesu we, Yesu we, Yesu we ko wanyijije Erega kuririmba ntabwo ari ritme, ntabwo ari la de combiner les sons d'une manière, kandi ntabwo ari dore mi fa sol la si do. Kuririmba nahi ubugingo bwabuhura n'Imana nta mutima ugucira urubanza. Woririmba data gahabwa icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Bibiri navuga bana sefu. Ngo niba nta kimitima yakiducira urubanza. Kuri abenshi muzamubona bataje mu bitaramo by'umuriro. Nuko bitinya kubera icyo bari. Si ukubura umwanya. Bibiri navuga ngo benshi ba ngo banze uwo muco bahitamo umwijima. Ngo babitewe nuko banze kuza mu muco ngo ibyo babamo bitagaragara. Tugende hari itoroshizi yazaka. Tugende hari ya amakorema n'amalambe n'amaki byose ko biramurika uwambaye ubusa kaboneka. Umurika hatabona aho umwijimuba. Bagenzi ko tradition iyo tugana babwire uzi ko ntaga kuru ufite ko gusengerwa uyu mugabo warapfuye no ansengeye ku pasteur Burundi nubwo kunara nta kindi twatujaho bwana sefiwe titwatunagana kuri compassion kandi turatugana no gucaka batera nkunga ko turagana ibwami ku Mana iyo tugiye ni ibwami gusa safari yetu elekeye mbinguni tahandi twerekeye ni kwa Yesu hari gisaza tugiye gusacira burango ni David kwa cyo muri Tanzania azavuga ngo tumaini langu ni kumuona Yesu ngo sina tumaini lingine ngo hata nizikwe kaburini ngo niwe kwanza katika ufufu ngo tumaini langu ni kumuona Yesu tahandi tugana tani ndi vizio dufite mu rusengero uko iyo kuzojibwana nta na visionnaire dufite ukuye gusiyo Yesu yasize yo guhindura abantu kuba abigishwa apana kubagira bakona stone apana kubagira baserepa Yesu yaravuze ngo bahindure kuba abigishwa tiyaduhamagariye kugira tiyatubwiye ngo tugira abantu ba ese ministeri yaje yitwa uti Yesu ntiyatubwiye ngo tugira abantu abanaziri yaratubwiye ngo duhindure abantu kuba abigishwa ngo tubigisha kwitondera ibyo yabategetse idini rizari twigisha utaratibu yayo tukamatura tukayisogongera tukayimira mu nguri tudakanjije nuko doctrine katwamukiramo Yesu yaratubwiye ngo tubigishe kwitondera ijambo rye aravuga ngo azabare kumwe natwe kugeza ku mpera y'isi. Haleluya, haleluya. Okay. Ibyo dukora tubikore bivuye ku mutima nk'abadakorera ba ngo dukorera databuja mukuru uzumenya ibyihisha atabona tema teta wana sifesa ya oyo biravuga mu gitabo cy'abakorinto 3:16 ngo nkuko ubuntu bw'Imana bungana na hawe ngo nashize rufatire nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge ngo ni umuntu wese ashobora kubakaho nyamara ngo umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro ngo bamwe bubakisha ifeza ngo abandi bubakisha amabuye y'agaciro ngo abandi bubakisha ibikenyeri ngo abandi bubakisha ibyatsi ngo abanyuma bubakisha ibiti ariko ngo imirimo yose bizageragirishwa umuriro noneho twibaze rero ni gute imirimo imwe izaba ibyatsi iyindi ikaba mu bihe gaciro ni gute imirimo imwe izaba ibikenyeri ibisakasaka ni gute izaba amasashe amakaratasi amadepurikata iyindi ikaba ifeza iyindi ikaba izahabu igitangaza si umurimo igitangaza si ijwi igitangaza naho iryo jwi ryavuye igitangaza naho iyo nka yavuye naho uwo muriyoni wavuye baratangaza biravuga ngo Yesu aje mu materaniro ngo abantu batanga amaturo abagabo barahaguruka ku $1000 tu 2000 tu 500 millions tu tu ngo aguruka agakecuruka agasaza kafaka ega kereza bana sefi ngo akora ha mu gikondorera akuru umweko ngo ararukurura ngo azana ibiceri binga ngo bari mu gakora sikiza we ngo bari mu gakora ngo batanga $1000 2500 3 millions abo hanze batanze zinga 4 millions 8 de nanje na madame tuzotanga 500 nanje nabo tubana mu nzu twese n'abapangari dutanze $1,500,000 amazi wahaguruka ngwaguruka umukecuru umwe umufaka haleluya ngwarushogoriria ngwararuzana ruterera hariya ngo Yesu ntiyarubona mu giseke yama yumva ko rumukocora ahakundi bayimutima ngo yamakati gisirimba nikora sati muceceke ni Yesu watangiye ibyo gukata indirimbo niwo watangiye ibyo gukata indirimbo ahita kata indirimbo aho bataniki kibaye arababwira bona sefiwe ngo baba batanze byinshi abango batanze imirenge ngo batanze ibirenze ariko uyu mupfakazi we wamupfakazi sinzi ukundisi sinzi mugo mwarabwirije umusaza mwararira arahaguruka aramufata ngo sha ndungize gute musinzi uko mbaye wafuze numva ikintu kimbayeho ndarira ariko ngize gutambuka bakazana kundi gute haleluya aravuga ngo uyu mugore uyu mupfakazi ngo atanze icwera mu yandi magambo ndi yatanze ibiceri yaragiye anyura muri sehashka bakora operation babaga umutima we bawushira mu isashe arawuzana wenyine awurundi imbere ya Yesu ndaje mwamukondi kosunemere ndaje mwami Yesu kondi kosunemere ntiyazana ibiceri ntiyazana amadolare azana ubuginga busuka imbere ya Yesu azana umutima ushikiriza Yesu Dawidi yaravuze ngo mana nguzo tatu umutima wanje nguzo ngenderere ndyane ngurebe ko arakandi kandi kubangikanisha urebe ko arakandi mwana ngugere mu bwigobe ko bw'umutima ugere mu bwere ubwawe ugere kundi baya ngugere mu gisenge cya ngugere no mfuruka zaho ngurebe ko harakandi katari wowe mwana ngwabwira abagore bati musase ndyane Dawudi ngo yamahondo bera Bwana sifi haleluya ngwimana irazira checking ngwira heburira mukangurira mugira ngo Dawudi ngo kuko wankunza akaramata ngo nico nzagukiriza ngo zatanga ubugingo bwo bantu igihumbi ngo bazapfa bakuzira Dawudi we uzogutunga urutoka zoruzira usife moyo wo uwe mwaminifu atakufa kumbuka gano langu litadumu milele sitalivunja na sitaligeuza hakuna atakaye nitenganisha na wewe wewe ni boni ya jicho langu wewe ni boni ya jicho langu Dawudi sasa fa kuvugwa timuza mumva Dawudi mwebwe muza muvuga Dawudi mukagiraho none ko kumuza muvuga makuru za WhatsApp za kera mudamu yagaza adodesha iribaya muraryumva akasagutse kuri iryo ribaya akadodereshereza mu mwana we ishati mwarabibonye namwe no kuvuga ngo imana n'iryo ribaya rinini Dawudi nagashati kasagutse ku iribaya ry'imana Dawudi nagapepe k'imana Dawudi nagapepe k'imana no kuvuga ngo nakasagutse imana irema mu Dawudi hariko n'igitangaza kiriki Dawudi ndameze nka data na mama ndameze nka bakuru banje gute Dawudi hariko n'igitangaza Dawudi azavugwa Dawudi mirimo yose izogeragereshwa umuriro kuri wa munsi. Imirimo utakoranye urukundo tuzayihemberwa. Ibikorwa wakoreye kumenyekana kwiyereka abantu bizotumukira hano. Haleluya! Haleluya! Biblia ivuga bana sebi. Ngo Yesu arababwira ngo timukamere kindyarya ngo baje basenga kugira ngo abantu bababone. Ngo baje batanga kugira ngo abantu bababone. Twubwira abantu ngo nibatange hano kuri microphone. Jewe tanze 20,000, tanze 300, tanze 4,000. Uku kwezi kumwisho nzotanga 500. Ariko iyo tuvuze mu giseke azazana igikero ko cyakabaye kumva kirakotoye kuri mugenzi wacu. Nukuvuga ngo azabishobora iyo isigiye kumubona. Ariko iyo bibayiriya ngo Imana ari ibireba, turaziranye n'Imana iranzi ko ndumubandi. Ndayihe igikeri. Tituziranye nayo se. Abandi baza bakorera iriya hatabona. Haleluya! Haleluya! Yesu arababwira ngo mweho nimusha gusenga. Ngo muze musha ahiherere. Ngo data mu ijuru zahiherere. Ngo azabumva kandi ngo azabasubiza. Haleluya! Haleluya! Ngo nuje gutanga. Ngo uzukoresha kuno kuboko. Ukuzi kumenya makuru yaravuze. Ngo uzukorera Imana isintimenya ivuba. Winduka umusazi w'Imana. Winduke. Uzusenga kusigaje gato ariko nta makuru yise. Twe tujya gusenga tukifotoza. Ngo umugabo umwe arambwiye ngo bazabura uko bantumira ngo kubera ko ntagira amafoto. Fitimwe n'izuma kuzerera ino hose. Noneho arambwira ngo pasiteri wacu ngo twamujanye handi ngo tumufotoza amafoto 100. Ngo none amwe gutya, andi gutya, andi gutya, andi gutya, andi gutya. Ngo none nawe ngo uzogire. Mu gitondo umuntu yazindutse yinsaba ndamubwira nti ndifotoza ku manywa ndareba. Nibagiwe Imana imbabare. Ariko uvuga nama ntamba mahariya ngo ko ndifotoza. Muziki tuma bazabatumira kuriya nuko bazi ko mwagoranye. Kubabwira Yesu ntakibafata. Bababwira ko nasunza zabahare. Niko kubashituza umugeri moto ntizigenda itari umugeri. No kuvuga ngo timwopfa kugendera aho bababwiye ngo ni Yesu wenyine. Na apotre azobahare. Reka nanje ngende. Ariko Dawudi yaravuze ngo naranezerewe cyane. Ngo ubwo bambwira. Haleluya! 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 Ngo tuje mu nzu y'Imana. Naranezerewe cyane. Kristo. Naranezerewe cyane. Arega Bibiliya ivuga ngo aha bamwe umwuka ngo w'ubwenge. Ngo abandi umwuka ngo kurondora. Sigi. Turaziranye badi. Nukuri kw'Imana umufaransa bene kibaza bita ngo ni français de la rue français kura français de la rue ikingi français ramasable yaravuze ngo nuko nono kuvuga ngo turaziranye nuko nono ukuri kw'Imana turatwicara hano abakorani bakaririmba tukabona mwima ab'Imana hariya abavuga ubutumwa bazatumirwa bakabwiriza hariya twicaye hano tugatanga amene tukabaherekeza ariko tukabona b'Imana tukabona nabisi kandi kizakibabona singis saa y'amaso hari kindi kizakibona ikizakibona aya masararangiza akabona umutima aya matwa zabangira hakumva umutima abo rero Bibiliya ivuga ngo ahirwa bafite umutima yabizira zigana Sione kuma amaso ni mazima amatwi ni mazima tibigoye kubona umuririmbyi w'Imana tibigoye kubona umukobwa wanezerewe Imana tibigoye kubona bangengo bigora gute kubabwira amakuru no yavuga isi yo kubama noneho WhatsApp zotomboka kuri isi zotomboka zigasarara zorongera abantu bafunguzi ya gatatu n'iya kane mundirimbo z'agakiza yaravuze ngubwo abakristo bazinjira mu ijuru gushima umukiza yageze hepfo aje kurangiza aravuga ngo abakoranaga urukundo ngo bazahora bagira gute ngo bazahora bamuhimbaza waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele abakoraga bivuye ku mutima nibo bazongera kuramya Imana yabo ubwo Yesu azogaruka abandi bazovuga ngo twararirimbaga azobabwira ngo nimumve imbere twarahanuraga nabi nitwe twakoraga amaitaje azobabwira ngo sinigeze kubamenya mwana nari pasiteri ngo azobabwira ngo nimumve imbere mwakoze izibi ngo muje mu muriro wagenewe satani n'abamarayika biwe ngo azabwira bari iburyo ariko mwana yaje andu makisa bwana zibi bibiri zivuga ngo ahirwa umugaragu ngo databuja azoza agasanga ari maso ahirwa umugaragu erega ntabwo tso dukora imana turabashefu Yesu ntaho yanditse abashefu les serviteurs nuvuga ngo aba serviteurs kandi apana bose bayinitire imbura mu maro bimbura mu maro bwana zibi abagaragu bimbura mu maro abagaragu ando do bwana zibi abantu baganga abantu abashefu abantu nabatwara abantu kubabona muri isi keretse uzosature wimburuke munsi nk'amasi ugeraho bari ariko Yesu ni valable tout moment Yesu ni valable tout temps Yesu ni valable muri douche Yesu azayumva no muri toilette Yesu azayumva munsi y'igiti no muri restaurant batetsa amamesa n'isombe Yesu ndatazayumvira kandi ntahwataba aba umuntu ufite ishati n'utayifite ubitugu biri ku musozi n'ipantaro bakitsa ha Yesu abana nawe ukena ndikuza gutuma imanire ku muntu umuntu yokena ipantaro igacika amavakaje ku musozi bagahembura abana kamwe kagapfa bakakajana rusorore uko Yesu ntarava mu rugo Bibiliya gusira avuga ngo umuntu nabura ubwenge ngo Imana izamureka kandi ubu nibwo bwenge buvugwa ntabwo ari intelligence ni muri Yobu 28:28 ngo Imana ibwira umuntu ngo yewe mwana w'umuntu we ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi ngo kuva mu byaha ndiko kujishuka kuva mu byaha ndiko kujishuka kuva mu byaha ndiko kujishuka ikivuye ku mutima niki no kuvuga ngo nubugingo bwahindutse buga isikabambwa nabwo bukabambwa umwuka akabubera umwami n'umutware n'umuyobora nuko umwuka akicara akamurikira ubwo bugingo nyuma yabwo ntabari uririmba umwuka akaririmba muri we kandi ntashobore kuririmba agashobozwa na Kristo zumuhereza imbaraga ntashobore kubwiriza Yesu akaba ari ushobora kubwiriza muri we uzona ntamwaguruka ngo afite indege yiwe prive ngo niwe ngo kuri iryo torero ngo mwisi kandi ko Samaria ntirimo na Bangladesh ntirimo ngo ni urireba na kivare ntiririmo ariko ngo ni urireba kwisi uko Libya ntirimo yamara ngo uyu nguyu ngo afite ibinibi nibi yatangira kuvuga n'ukuri kw'Imana tugahunyiza twese aravuga iki afite ibyo ariko ibyaha mutumo byaratumutse biragenda ya yes Paulo aravuze Bwana asifiwe haleluya ngo batekereza ko ntacyo dufite ariko ngo dufite byose ngo bagatekereza ko tutamenyekana ariko ngo turibirangire nawe handumaza kisarari boya muzi uburyo ari birangiriye ba Paulo ba ana bagamarere bagazagera ku maporo wase akabatega n'ingoma ufurahi moyo wangu karibu ba Paulo baza tibabona aho batega bakamaitira mu mazu y'abaturage bakarara ko bazena kwabayuniya kwabaprisi amakuru akamahinda mu mugi wose ngo babandi bubitse ibihugu ariko Yesu we ngo babandi bubitse ibihugu we ngo nino bahagaze we none babyubitse gute batageze ku paruwasi ingwara amakuru yabaraha nukuvuga ngo bazagera mu karere n'abazimu bakabimenya n'abadayimoni bakabimenya abandi bakiyongera kurara ku marimbi y'abapfuye gushaka izindi imbaraga abandi bakikonera mu nyanja gushaka nema puissance ngo runaka yaje Bibiri avuga Bwana asifiwe ngo yaduhaye ubutware ngo tuzokandagira sikoropiyo ngo tuzo tuzosaba tuzobona Yesu mwiza ha ta makuru yo guha abantu amazu mfite hano ta makuru ya visa na mafiansayi kuko ntaho byanditse muri Bibiliya n'ibinyabantu byintu n'ibinyamubiri byintu Bibiliya ntahivuga ayo makuru ngwari anniversaire ya Herode ha Herode ha batabantu bose baze twiga uko anniversaire zogenda barahamagara bati wewe abantu bakwiye kugira igisheregati bati sawa wewe batekwe kubamwo orange na pribano na celery na mayonnaise wewe bati nako kikwiye kubamwo na citron n'inyama wewe umuceri n'inyama zo munda wewe izi nkoko nibidasi byose aho amaze ngo bagera ku haleluya we haleluya haleluya ngo bagera kumfizi y'Imana ngo bagera kumfizi y'Imana yitwa Yohana umubatiza ariko Yohana we anniversaire ha kuratekeza ko Yohana yovuga gute kuravuga ko kurabona ko Yohana afite igitekerezo kuri sote afite igitekerezo kuri firite Bibiliya ivuga ngo umuntu wese ngo azatanga icyo afite ngo kivuye mu butunzi bwo mu mutima we haleluya haleluya none Yohana wewe kori wozubatiza abantu wewe ni kuvuga kuri anniversaire arababwira ngo Herode uyu mugore wacuye suwa uri mu busambanyi va muri ibyo wakira ubugingo igihe nikigufi ntuzi imisusigaje uyu muntu niduze umutumira hano uyu muntu ninde wamutumiye hano ben uyu tiaga umuntu zose akumutumira mu paruwasi aziboneraho hasoni none ndavuga ibirayi Imana ntiyabipa ndavuga makuru ya sote Yesu Imana kiyapa yaguhaye nokubwira abanyabyango bihane bizeruzaza ngo nari narabwiwe ngo nimbona umwuka wera mumanukiye ngo nzemere koriwe ngo nukomaze kubatizwa ngo umwuka wera aramumanukira sadi numa ngo mbibonye nizera ko ari we haleluya wa haleluya haleluya ngo nizera ko ari we watumwe n'Imana ngo bukeye bwahabona Yesu atambuka ngo abwira abigishwa biwe na rubanda rwose rwara arababwira ngo sinjewe ninde none aravuga ngo uyu mwana w'intama w'Imana ngo uri umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwese bavandi tamakuru ya mafiansa Yesu yampaye tamakuru ya maviza n'ejo hazaza tamakuru ya aya ngwari bintu biri mukuru arabikuzunguruka iruhande n'ubunebwe ntakindi Bibiri iravuga ngo izahindura abagaragu baye kuba ibirimi by'umuriro haleluya haleluya umukristo habunze azamurika azatwika aza mana yaje naho umuntu yazimye bazamukururaha bakajana iyo bakarara bagaburira inyama taguze bugaca yatumbye ibyo dukora byose tuze tubikora tubikuye ku mutima nibwo tuzahabwa ingororano na data wa twese mukuru uri mu ijuru ku Mana tujye tubwire kubwiriza nk'abatabwiriza ku bwacu nk'abadakeneye kamera twa tubwiriza nk'abakeneye ko data habwa icyubahiro. Pawulo asezera abakuru b'itorero imileto n'ijoro ryahereye nimugoroba buracya ngo begamiranye amajosi bararira buracya ngo yarababwiye ngo nta jambo ribagirira umumaro nikenze kubabwira ngo umuntu napfa amaraso ye amuriho ntakimana izombaza ngo muzi ko natungwaga n'aya maboko yaje ngo sinababwirije kubashakamo indamu oya takindi nari mfite tayindi tantanse tayindi myumvire naraho ngo muhindukire ngo ibyaha byanyu bihanagurwe iminsi yo guhemburwa ngo ibone kuza ivuye ku mwami Imana. Nicyo cyaza kingenza bawurugariro rutoya rw'ikivuye ku mutima. Maria Yesu yaraherutse gukiza abadayimoni barindwi busambanyi ngo bibise ko Yesu ari kwa Simeone batari kwa Simeone umufarisayo kandi abafarisayo bari bubashywe cyane bikomeye. Maria ngo yamaze adasabiye audience turi ngo yamaze aho Yesu ari bagiye guhakura gufya ngo barye ngo yamuhagara gutya inyuma ya Yesu ngo aramwegera ngo yamakebye umusaya aramuhindukira apana ntawo mubwiye kandi ntawo byanditse atitaye ngo hari uwa brose muri bo ngo yamasomagura aramusomagura ngo arangije ngo arahagarara amarira ukagira ngo nitiyo zatobotsa arafukuza ngo atosha ibirenge bya Yesu hereya ngo arunama abihanaguza rya rende ry'abazungu anyuza mu mano no mu myate aroza ararangiza ngo arangize ngo asubira inyuma ngo azana icupa ry'amavuta yakoreye umwaka wose ngo ry'amavuta meza amadahano ngo ameze nk'ayagati kitwa narada ngo arayazana rero yakoreye iminsi 31 ndangiza bwana Sevi ndangiza Maria ngo arayazana ngo atekereza ko napfundura ngo agatangira gusuka hari utwosigara ngo yegera inkingi yaraho ngo akubita rya cupa arigira igicengo ngo ayitaricamo ngo arangize yamafata amavuta yose ngo yamasuka kuri Yesu atabajije tazabaza Yesu ngo sukunda moviti nadia ukundi yihe yamagusa ngo arundumura kuri Yesu. Simeone ngo aravuga ngo yaba Yesu yari umwana w'Imana ngo yere kumenya uyu mugore twe tumuturaniye ngo Yesu amenye ibiri mu mutima wa Simeone ngo akebuka Simeone ngo abwira Simeone ngo aramubwira ngo nageze mu nzu ya ngo ntiwansomye ariko uyu mugore ngo ntiyahengeshanije kunsoma ngo ntiwampaye amazi yo koza ibirenge ngo aririye ku birenge abjogesha amarira yo mu mitsi mu manere ngo ntiwansiza amavuta. Maria ntiyagiye babivuze ntiyari fundraising yagiye bitavuye mu bitugu byari bivuye nkaha amarira yazatemba nkakurya kwa nkafite moteri akazamuka avuye ku mutima ngo agasokera aha ngo akayasuka kuri Yesu. Yesu ngo arahindukira aravuga ngo icyo uyu mugore akose ngo ndababwira ukuri ngo ko aho ubutumwa bwiza buzogera ku isi ngo bazaje bavuga uyu mugore kugira ngo bamwibuke. Bazaje bavuga uyu mugore kugira ngo bamwibuke kandi ngo aya mavuta nsutseho ngo arategurira umubiri wanje guhambwa. Maria yarakoze ikintu atatumwe niwe mugore wavuyiwe mu gitondo kare tatangazo aje kuririra kumva asanga Yesu yazutse ayiririraho Yesu araruharagaruka asiga konvo yajanye arisiga aragaruka avugana na Maria baraganira kumva ngo arangize Maria aragenda Yesu aramubwira ngo genda ubabwire ngo ni Galilaya yame kwenda araza ngo asanga bigishwa mu cyumba arababwira ngo ni Galilaya yame kwenda namwiboneye ni Yesu. Maria yaza akora ibitavuye mu matangazo ibitavuye mu itsinda ntabwo byari bivuye mu banaziri byari bivuye siza na habyaza biva ngo bigume biheshe data batwese icubahiro kugira ngo bizobwirwa bigihe abagore babanebwe bicogiye bari bagiranye abagore bo mu mazu y'ibipango bagakandira hanze amasoneri bari bagiranye barutura bafite amamodokari 9 yo guhindurana bari bagiranye. Maraya wari ufite agacupa k'amavuta yagasutse kadusenge. Ngendo wako tukomusengira na vyasi. Tangu sasa ewe Yesu, Mwokozi na rafiki, nitengwa na shetani, siku zote nitotolewa sama. Tekereza mutima nibiki wakoze bivuye ku mutima nibyuza hemberwa imbere y'amaso y'Imana niki gisirimba cyari kivuye ku mutima niri hejwi ryari rivuye ku mutima niryo rizibo ku imbere y'amaso y'Imana Mwami Yesu Hallelujah Mana y'imbaraga n'amahoro Mana yibambe nimbabazi ubabarire mwene data mwana umwezesha amaraso y'umukiza Yesu umwereze kuba igikoresho cyawe umwereze kuba wahamagaye umutungane umuhereze ubwenge bwavuye ku Mana umwe guhinduka ko mu mutima umutandukanye n'ingeso mbi umutandukanye n'imyuka yo gukunda kumenyekana no kwigaragaza umutandukanye n'imyuka y'abafarisayo umutandukanye n'imyuka y'isi umuhereze umwuka w'ubugingo